Ibihe byiza kuri mwese mukurikiye BTN TV uyu ni mwanya makuru mu Kinyarwanda hagiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira mu bice bitandukanye by'u Rwanda hagaragara igabanuka ry'ibiti rikabije akaba ari ibiti gakondo ibintu inzobere zivuga ko bishobora kuzagira ingaruka ku musaruro w'ubuhinzi mu gihugu cy'u Rwanda naho bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Kabaziro umurenge wa Mugombwa mu karere ka Gisagara baravuga ko bahangayikishijwe n'ikibazo cyo kutagira amashanyarazi turaza hano kwerekeza hanze y'u Rwanda aho umuyobozi w'umutwe wa gisirikare wa M23 General Sultan Makenga yatangaje ko mu gihe cyose ingabo za leta ya Kongo zaba zibashotoye intambara izarota ikatuwe ikaze amakuru yacu ku buryo burambuye mugiye kugezwaho nanjye Mariparnie Nkuru ndetse na Ferdinand uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma mbibutsa ko aya makuru ushobora kuyakurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube nanone kandi ushobora gutsinda ukanza akanyenyeri 140 urwego cyangwa se ugasura urubuga inzoziroto akadomo rwa hanyuma ugakurikiza amabwiriza na ukaba watsindira ibihembo bitandukanye dutangiye n'amakuru yacu reka tuhere kuri nkuru aho mu bice bitandukanye by'u Rwanda hagaragara igabanuka rikabije ry'ibiti gakondo ibintu inzobere zivuga ko bishobora kuzagira ingaruka ku musaruro w'ubuhinzi kuko ibiti gakondo bigira uruhare runini mu mibereho y'udusimba tubangurira imyaka mu miti rero byagabanutse harimo umuzibaziba umufu umwungu umuko umuvumvu umuyove umuhumuro n'umusave bitewe rero nuko abaturage babitemye bakabisimbuza inurusu gereveria ndetse n'ibindi bitanga umusaruro w'igihe gito nzarora Alphonse umwe arimo muri kaminuza y'u Rwanda akaba n'umushakashatsi ku rusomo rw'ibinyabizima muvuze ko hatagize igikorwa ngo ibiti gakondo bibungabungwe byazagira ingaruka mbi ku kiremwa muntu Karongi Rutsiro biri mu turere tw'u Rwanda rero duherutse kwibasirwa n'ibiza byahitanye ubuzima bw'abantu basaga 135 aho biteganyijwe ko rero mu gihe cy'imyaka itatu muri uturere tubiri hazaterwa ibiti 60,000 birimo umuzibaziba umupfu ngo umuko umuvumo umuyove umuhumuro ndetse n'umusave dukomeje n'amakuru y'ashaka tukomeze kuri bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Mugombwa mu karere ka Gisagara bavuga ko bahangayikishijwe no kubaho badafite umuriro w'amashanyarazi akaba naho bahera basaba ko nabo bawuhabwa byinshi kuri inkuru reka tuyibaze Janvier Kamanzi amashanyarazi nyine hari agace arimo hari na kandi gace nyine kateba kagiye karimo umuriro bitewe n'amapoto yabuze aba ni bamwe batoje mu kagari ka Baziro mu murenge wa Mugombwa mu karere ka Gisagara mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda bagaragaza zimwe mu mbogamizi ko batagira amashanyarazi nkuko babisobanura ahangaha iyo umuntu agenda no muhanda wose bigaragara yuko amashanyarazi hose hose ahari ariko akaba hari ubundi bugari bugiye buhari hari n'indi midugudu yindi igiye itandukanye hataragera amashanyarazi kandi hakaba hari ibibazo bigiye bitandukanye nk'urubyiruko rw'ubu ngubu nk'abana biga ubu ngubu nk'abari munabanje ntago babona ko bakwiga n'injoro rimwe na rimwe tuburana aho ducaginga telefone kugira ngo bigire ku rumuri rwa telefone ahubwo agarukira ruguru mu yindi satere badindira amasomo yabo kuko no kujya gucaginga telefone kugira ngo babe bakujya ku gatara ka telefone dukora urugendo rurerure nyine kuba tudafite amashanyarazi habura uburyo tukabura uburyo twakora etide tugatsindwa cyane umva rero kuba ko dufite amashanyarazi abandi bakaba bafite amashanyarazi ugasanga bo bariga abafite amashanyarazi bakiga wenda nkatwe tudafite amashanyarazi tukabura ukuntu twiga tukadindira mu masomo yacu izo ngaruka nyine ni uko wenda bwacya ndibuze gukora ikizamini si nkabona uburyo niga wenda bikansaba kuzinduka nze nigire ku ishuri cyangwa bikansaba gutaka rengo nkore etide kuko nijoro nta rumuri twabona wenda rwanda kure tite nijoro ntabwo uhagera ikibazo tuba dufite ni ukuvuga ngo hari ahantu mu isanere amapoto yagarukiye nakomeze wenda nwa mu giturage ngo bibe ngombwa yuko abaturage babona umuriro abanyeshuri nyine bagira ikibazo cyo kuba bakwiga ninjoro urabona iyo bagiye ku ishuri bataha bitinze
ubwo urumva kiba ari ikibazo cyo kuvuga ngo babe bakwiga mu ijoro wenda bakoritide urumva icyo ni ikibazo mbogamizi tugira nk'iyo ufite agatelefoni ushaka nko guhamagara umuntu ubwo kagashiramo umuriro birakugora cyane ukarinda gufata urugendo ujya kuwushaka hari naho ubunawugura bakawukwima ubwo urumva ni ikibazo amashanyarazi nyine hari agace arimo hari na kandi gace nyine kateba kagiye karimo umuriro bitewe n'amapoto yabuze bakomeza basaba ko bakwegerezwa amashanyarazi mu miturire yabo mu rwego rwo kwikiza izo mbogamizi kifuzo twasaba nuko bazana amapoto natwe nyine tutawufite ku ruhande nyine natwe mukaba mwatugezaho umuriro kifuzo nuko natwe muri iyo midugudu ahantu hataragira amashanyarazi namwe mwadukora ubuvugizi amashanyarazi atakagera barumuna bacu bakazabona uko bakwiga kandi n'urubyiruko ruhari narwo ahantu hageze amashanyarazi narwo iyo rwadindiye mu iterambere narwo ruhita rwihangira imirimo nko kogosha kugura ibyuma byo gusudira ibintu nk'ibyo ngibyo kuri iki kibazo Habineza Jean Paul umuyobozi w'akarere ka Gisagara wungirije ushinzwe iterambere ry'akarere avuga ko hakiri igihe kingana n'umwaka ngo amashanyarazi azabe yaragejejwe hose muri aka karere afite umwaka imbere wo gukora muri rusange tugeze kuri 75% ku ijana iyo 25% ku ijana nawe twifuza ko twaba twayigezeho ubwo bahe bihanganye komezanye mu ngamba turebe hamwe n'umufatanyabikorwa rege turebe ko mwaka utaha nabo bazagerwaho ariko kandi amashanyarazi yageze mu kagari ntabwo kuri buri rugo ari leta ikugerezamo nabo twabashishikariza kujya bahita bayafata bakamurika mu nzu n'ahandi hose baba bakeneye amashanyarazi ibikorwa remezo ni ngombwa ni isoko y'iterambere nibyo ni inshingano za leta ariko umuturage nawe hari inshingano afite kurinda ibyagezweho ariko kandi binakozwe akabifata neza ndetse akabibyaza umusaruro haba ari mu bucuruzi cyangwa n'iterambere muri rusange kuko n'ubundi biba bije bigamije imibereho myiza y'umuturage dukomeze tujyane mu ngamba mukakoze muri gahunda ya leta gukwirakwiza amashanyarazi biteganyijwe ko mu mwaka 2024 byibura ingo zisaga 70% zaba zifite amashanyarazi afatiye ku miyoboro rusange mu gihe zisigaye zisaga 30% zizaba zikoresha amashanyarazi adafatiye ku miyoboro rusange yiganjemo akomoka ku mirasire y'izuba Janvier Kamanzi BTN TV Karere ka Gisagara mu majyepfo Rwanda Amakuru yacu tuyakomereze hanze y'u Rwanda aho tugiye kwihera mu gihugu cya Congo aho umuyobozi w'umutwe wa gisirikare wa M23 General Sultan Makenga yatangaje ko mu gihe cyose ingabo za leta ya Congo zaba zibashotoye intambara izarota hashimangira kandi ko ibyo gushyirwa mu nkambi bimaze igihe bivugwa n'ubuyobozi bwa Tshisekedi bitareba uyu mutwe Makenga n'abasirikare bakuru bakambitse mashyamba ya Jomba muri Rutsuru ni mu igisirikare cya Congo kiri kwisuganya mu buryo bukomeye aho bivuga ko mu minsi ya vuba hari igitero simusiga giteganyijwe kuzagabwa kuri uyu mutwe hari amakuru avuga ko abarwanyi ba FDLR basigaye bakorana n'ingabo za Congo bakomeje kwegera ibirindiro bya M23 mu gice kitagomba kubamo abarwanyi cyagenewe ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba mu gihe kandi FDLR ikomeje gushinjwa gukorana na FARDC mu rugamba rwo guhangana n'uyu mutwe wa M23 General Makenga yatangaje abanyamakuru ku magambo avuga ko guverinoma ya Congo imaze igihe ivuga amakuru ajyanye no kwambura intwaro abarwanyi be no kubashyira ahantu hamwe mu nkambi ariko ibyo byose ngo bitazashoboka ku rundi ruhande guverinoma ya Congo ivuga ko yiteguye kurwanya uyu mutwe wa M23 mu buryo bwose ku buryo yigarurira ibice byose uyu mutwe wari warafashe aho Makenga nayo yavuze ko niba Congo ishaka amahoro igomba gutuza bakagirana ibiganiro mu buryo bw'amahoro
Dukomeje n'amakuru yacu. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden yohereje mu Bushinwa Minisitiri w'imari Janet Yellen nk'intumwa mu biganiro bigomba guhuza impande zombi hagamijwe kuzahura umubano utifashe neza hagati y'ibihugu byombi. Kuri wa Kanushinzi nibwo Minisitiri wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yageze i Beijing muri China mu ruzinduko rw'akazi rw'iminsi ine, aho mu kiganiro yahaye abanyamakuru yavuze ko yishimiye gusura Ubushinwa no kugeza ku buyobozi bwabwo ubutumwa yahawe na Perezida Joe Biden. Kuri wa gatanu uyu minisitiri yagiranye ibiganiro na minisitiri w'intebe w'Ubushinwa ndetse n'abandi bayobozi, aho uyu Janet yagiriye uruzinduko mu Bushinwa nyuma y'iminsi mike mugenzi ushinzwe ibibanye n'amahanga muri Amerika Antony Blinken avuye muri iki gihugu mu ruzinduko rwasize hanagiranye ibiganiro na Perezida w'iki gihugu. Nkuko bimenyereye rero makuru yacu yo ku isaha y'isaa 12 tubagezaho ibyaranze uyu munsi mu mateka. Uyu munsi rero akaba ari tariki 7 Nyakanga mwaka wa 2023, akaba ari umunsi w'ijana na 189 mu minsi igize umwaka, hakaba ariho hasigaye iminsi isaga 176 kugira ngo uyu mwaka wa 2023 ube wagera ku musozo. Bimwe byaranze uyu munsi mu mateka mwaka wa 1969 muri Canada, inteko ishinga amategeko yemeye ikoreshwa ry'ururimi rw'Igifaransa nk'ururimi rwemewe na leta rukoreshwa ku rugero rungana n'urw'Icyongereza. Mwaka w'1978 ikirwa cyo muri Oceania cyitiriwe Salomo mu burasirazuba bw'igihugu cyiswe Papua New Guinea kibohoye Ubwongereza. Mwaka w'1980 muri Iran hatangijwe ikurikizwa ry'itegeko rya Islam rizwi nka Sharia. Mwaka w'1985 Boris Becker yakoze amateka yo kuba ari umwana mutoya washoboye kwegukana igikombe cya tennis akaba aragitwaye afite imyaka 17 y'amavuko. Muri 2005 urukurikirane rw'ibisasu by'abiyahuzi bigera kuri 4 byibasiye mu mujyi wa London mu Bwongereza byahitanye abantu 65 hakomereka abasaga 700. Bamwe mu baturage bo mu kagari ka Buramira umurenge wa Kimonyi w'akarere ka Musanze ngo bahitamo kuvoma amazi mu mugezi utemba, ngo bari kurwanira igiceri cyo gutanga ku mavomo rusange, ibintu ubuyobozi bivuga ko ibi bibangama. Gasto Nirembere. Iyo usanze aba baturage bavoma amazi atemba yo mu mugezi wa Mutobo unyura mu gace batuyemo, bavuga ko nta mavomo rusange begerejwe, ngo akaba ariyo mpamvu bahitamo kwivomera ayo mazi atemba, nabo ubwabo biyemerera ko ari mabi. Ikibazo cy'amazi dufite nta niganwe muntu kubona, turayavomaga tukatekesha kandi akaba ari gutuma. Amazi ni mabi n'ubundi ubirebye ni mabi, ubirebye ni mabi kuko haba harimo imyanda myinshi bari kumeseramo bari kugira gute. Tuvoma Mutobo, tuvoma Mutobo, nta robine tugira. Oya, ntabwo yuzuje ubuziranenge. Ku rundi ruhande ariko, iyo ubabajije niba nta mazi meza aragezwa muri aka gace, bavuga ko hari aho yagejejwe mu baturage bagenzi babo, ngo akaba ariho rimwe na rimwe bajya kuvoma batanze igiceri cy'amafaranga 20 ku ijerekani, mu gihe badafite ayo mafaranga ngo bagahitamo kwivomera ayo mazi atemba yo mu mugezi wa Mutobo akaba ariyo bakoresha. Ni ukuja kuyavoma ku muturage uwo bahaye umugezi, akaba aribwo tugira tumukamuha amafaranga, twavuga ikidomoro ni 20. Iyo twagabuze nani Mutobo, iyi Mutobo niyo muvoma? None murimo ko yamaze Mutobo munavoma ukarumbwa ati ukuri tukatekesha guko tukatekesha. Iyo uganiriye nabo baturage ku bijyanye n'ubuziranenge bw'ayo mazi bavoma yo mu mugezi utemba, kandi hari aho bakagombye kujya kuvoma amazi meza, nabo ubwabo bivugira ko baba batizeye ubuziranenge bwayo, gusa mu myumvire yabo ukumva ko kuba bayakoresha kandi ari mabi bibateye ishema, aho bahangara bakavuga ko ayo mazi ntacyo yabatwaye mu gihe kitari gito bamaze bayakoresha mu buzima bwabo bwa buri munsi. Ubuziranenge bwayo ariko tujye twatangiye kuyanywera hasize igihe, ari ukuvuga ngo wenda garatugwaze na ngo umuntu yarapfuye, kiba umuntu yarapfuye kera, azi garatureze kuva twavuka kugeza ubu, nta bugwayi bwaduteye none se twayanga
Nese kwa nayanguye kuva navuka nabibyigwa niki. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Musanze bwavuze kwivugwa nabo baturage ko nta mazi meza aragezwa muri aka gace atari byo, kuko nk'impamvu batera kubivuga hari bamwe mu baturage banga gutanga igiceri cy'amafaranga 20 ku mavomo rusange ari muri aka gace, ahubwo ngo bagahitamo kwivomera iyo mazi mabatemba bita kwara y'ubuntu. Hagati hari ko ngo ubuyobozi bukaba bugiye guhagurukira iki kibazo nk'uko bisobanurwa n'umuyobozi w'akarere ka Musanze bwana Ramuri Janvier. Hari amavomo abaturage bubakiwe, ahubwo ngo ikibazo gihari batakubwiye aho bo ntabwo bashaka kuvuga ngo bavome bishyuye cya giceri cya 20 ku ijerekani, barashaka ngo bayavomere ubuntu. Hari igiciro cyashyizweho, hari imirimo iba yakozwe, hari uvomesha, icyo ni igiciro kiba cyashyizweho cyumvikanywe. Bo rero ahubwo ntabwo bashaka kwishyura icyo giceri, kubera uriya mugezi wa Mutobo uhamanuka, bo bakumva kuba babona ayo mazi hafi amanuka bakihutira kuvoma ya yandi amanuka mabi, ariko ntibitabire kujya kuvoma kuri ya mavomo. Icyo nabakangurira rwose, hari amazi amanuka abarimo imyanda ruguru nk'uko murize mu Gataraga ubona ko babayinitsemo amasaka. Icyo twafatanye n'ubukangurambaga ko hari amazi arimo imyanda, hanyuma ubwo wenda utundi duce two hepfo imiyoboro yindi yaba itarageramo, ubwo tukadushyira muri gahunda n'ubundi dufite kugenda tugeza ayo mavomo muri za metero 500 zisabwa. Ubuyobozi bw'aka karere ka Musanze kandi buranavuga ko bugiye gukomeza ubukangurambaga bugamije guhindura imyumvire y'aba baturage no kubasobanurira ingaruka zo gukoresha amazi mabi, cyane cyane abegerezwa amavomo ntibayavomeho, ngo ni uko basabwa gutanga igiceri ahubwo bakajya kwivomera amazi mabatemba, bakirengagiza ko bigira ingaruka ku buzima bwabo zirimo kubateza indwara zitandukanye zikomoka ku gukoresha amazi mabi. Gasto Nirembere, BTN TV. Reka mbashimire mwese mukurikiye amakuru ya BTN TV, mwari kumwe nanjye Marie Paul, niyo nkuru.